Welcome to Fifty Lifestyle Show. Such a lovely place. Such a lovely place. Such a lovely face. Such a lovely TV show. Tugushimire cyane wowe ugiye kubana natwe muri iki kiganiro 250 Lifestyle. Ikiganiro kibanda ku bukungu ubuzima ndetse ikoranabuhanga n'imyidagaduro muri rusange. Nkuko mubizi rero muri iyi minsi turi ku kijyanye n'uburyo cy'umuntu yabona ko yifitemo impano, inzira cyakoresha kugira iyo mpano ibashe kugiraho yamugeza inamutunge muri rusange, imuvire mu mwuga. Gusa turaza kurebera hamwe uburyo kinubwo ari impano itangwa na Nyagasani bijya bikenera ubumenyi runaka kugira buze bwunganira iyo mpano ibashe kugiraho yageza nyirayo. Ntucikwe, ikiganiro kiratari 250 Lifestyle. Nge uranyita imfura. Impano turarebera hamwe, impano ni iki? Impano ni ubumenyi n'ubushobozi karemano bwemerera umuntu cyangwa abantu gukora igikorwa runaka kandi neza kugira kiryohera bagiteganyirijwe. Nubwo ari impano itangwa na Nyagasani, igikenera ubumenyi butandukanye mu kuyinoza kugira itunganywe neza ibashe kuryohera abo igezweho. Ngicyo ikijyanye n'impano tugiye kurebera hamwe. Ngicyo icyo 250 kuri inshuro twitaho. Ngicyo icyo dukeneye ko abanyarwanda babona, kuko hari abana benshi bagenda bahutazwa mu mashuri agashushanya, mwarimu akabona kadakurikira amasomo. Ikiganiro kibereyeho gufasha guhindura imyumvire y'ababyeyi kugira babashe gushyigikira abana babo, impano zabo ejejo bundi zizabashe kubatunga. Ntucikwe, ni mukanya ikiganiro ukomeje gukurikirana 250 Lifestyle. Kuko mubizi ingingo turiho muri iyi minsi nijyanye ni gute umuntu yamenya ko yifitemo impano ndetse akabasha kugira uko yayimprovinga mu bikorwa bitandukanye, iyo mpano ikaba yamugezaho yamutunga. Ni muri ubwo buryo dusuye umugitarist artist ahakorera iwe, aho aba ari cyane cyane hakunze kuboneka n'abaza kumwigiraho bitewe n'ubumenyi. Ariko turarebera hamwe inzitizi, turarebera hamwe uburyo cyakora mu mwuga we, turarebera hamwe uburyo cyabasha kunoza ya mpano kugira isohoke hanze hano ari ikintu cyamubeshaho kandi kikamugeza kure. Ya murakoze, big things are going laster. Yeah, ndakubona kugisaje nkuko nkubona ndakeka ntibeshya ari laster. Yeah man. Yeah. Laster nde turi kumwe muri aka kanya ikiganiro 250 Lifestyle. Yeah, it's a gabla. Gabla. Yeah, big things are guano. Aye. Gitanda kubona. Umukiri gitananga niko buriya mu ijambo ry'ikinyarwanda twabikoresha. Eh mukiri gitananga numva ntacyo bitwahe. Ndumva tugiye kuryoherwa ukomeje gutega amaso, ukomeje kuduha umwanya ubana na 250 Lifestyle. Nkuko mubizi muri iminsi turaganira ku mpano zitandukanye, uburyo cy'umuntu ayibonamo, uburyo cyayikoresha kugira izabashe kumutunga. Laster Gabla. Gute waje kwiyumvamo ikijyanye n'impano? Gute waje gutangira umwuga wawe w'ubucuranzi? Imana byatangiye kera cyane, nyine bitangira wumvamo impano kuva ukiri muto, yari ukuntu Imana ibikurimo ikakuganza, hanyuma ukaza kwisanga muri cya kintu kiba kikurimo. Naje kwisanga nyine nabaye gitaman. Hari icyo umuntu akunda burya kikamunyura kurenza ikindi? Tuzi baze, tuzi solo, tuzi ama acoustic. Nihe waba warakunze ukavuga nzibanda kuri iki gice kijyanye n'ubumenyi mu gucuranga gitari? Ni gitari muri rusange. Havuyemo izo zindi wenda bass n'iki, ariko acoustic, solo byose numva nabikoresha. Turagira abakurikiye ikiganiro 250 Lifestyle bumve ubuhanga, bumve impano, bumve ndetse n'ubumenyi buba bwihariye kuri buri giti cy'umuntu. Mbega watwe entertaininga. Fifth Lifestyle ni ukomeje gukurikira Songs of Freedom.
these songs of freedom, 'cause all I ever had, redemption song, redemption song. 250 lifestyle, yeah, show. That's how Hugachiku. It is, man. Last agabla niwe dukomeje kubana. Mucyumvikana uburyo cyukuri ukirigitimirya harumvikanamo ubuhanga. Bese waje ububasha kugira abo ubusangiza ku buryo ki ejejo bundi utabarutse bitazaba cyaba mugani nyarwanda gicucu ruganzo. Nabo rabyerana muri make kandi ni nabyiza. Burya kugira icyo utanga ukuvuga ngo umenye imbusangiza ya inshuti y'abavandimwe urubyiruko muri rusange hanyuma tukanafatanya muri uwo muziki muri iyo kariya dukurikije igihe aho kigenda kigera ibi kwishyira hamwe ni ikintu cy'ingenzi ariko hajya habamo imbogamizi. Mbega mujya mutekereza kuba mwakora ikintu cyagutse n'abo banyeshuri umaze gusangiza ubumenyi koperative yo mu muziki nkeka yaba ari bande, hari igitekerezo mwaba mufiteho? Tujya tubitekereza ariko nyine imbogamizi nawe urabizi, ubuzima ntabwo buba bworoshye umuntu nyine biba bisaba mikoro, ntabwo wakishoboza ibintu wenyine, ugomba gukora hirya no hino kugira ngo ubone iyo support, ubashe kugura ibyo byuma, ubashe kugira ibyo byuma nyine bigufashe kuba wakora icyo kintu kinini. Ese ikiza wabonye mu mabandi, hari ukunga ubumwe, gutanga umuziki ushyitse, gutanga ibyishimo kuba bikeneye, ndavuga ko umuziki akenshi uganisha ku kijyanye n'imyidagaduro muri rusange. Mbega ni akahe kamaro k'ingenzi ubona ko gukorera muri bande? Ni iyihe nyungu umuntu abona muri bande kuruta uko yakora solo? Ese ni iyihe nyungu cyangwa yaboneka muri solo kuruta uko umuntu yakorera muri bande? Inyungu ya mbere ni ibitekerezo. Burya mu Kinyarwanda baravuga yiri umutwe umwe wigira inama yo gusara, ntabwo wakifasha ikintu uri wenyine. Niyo mpamvu rero ikiza cya bande, iyo muri hamwe urumva ni ibitekerezo byinshi biri hamwe, mukora ikintu gifite ingufu kubera ko muhuza ibitekerezo. Komeje kuryoherwa, komeje gukurikira Top 50 Lifestyle. Ni cover song California Hotel, Bob Marley, Last Ni Gabla. Dollar head them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely face. Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face, such a lovely TV show. Last agabla niwe dukomeje kubana. Yeah. Dukomeje kumva ubuhanga bwawe ariko ntago wabashije kudusangiza urugendo wagiye nyuramo, wenda biri deep, ariko nk'umuntu uri hasi, hari umuntu utarabasha no gukora kuri uwo muryo ariko afite inzozi zo kuzaba umucuranzi, ni iyihe nama wamugira? Ni ikihe kintu wamuha cyamukomeza mu mvune, mu ngorane azahura nazo kugira azabashe kuba yashyika aho ugeze none? Nagerageza kore gushaka no gushora. Uragerageza ukegera abandi, tuvuge niba wifitemo iyo mpano yo kuririmba ukegera runaka, wenda uzi kuririmba n'iki, niba ushaka gucuranga ukegera wenda nka Gabla akaba yagufasha. Ndumva ari icyo ngicyo. Hanyuma nyine ukihangana, ntabwo biba byoroshye ariko birashoboka. Niyo nama numva na
kwari turi kumwe na Las Gabla numwe mubabashije kugira uburyo kibimproving impano barabiharanira bagerageza uburyo ki nyuma yo kwibona miyo mpano bagerageza uburyo kibwo kwigeza higomba kubiri urumva ko umunsi ku munsi aba ahatana abarwana no kongera ubumenyi kugira abashe kwagura impano ye kandi zamugeze kure ibashe no kuba yamutunga urakoze cyane Las Gabla twakifuriza nk'ikipe ya 250 lifestyle muri rusange twabifuriza ishya nihirwe mu mwuga wanyu kandi gutera imbere sitaramano kabisa umva muryo injyana ni nyafrika ni cyaki nimbo jya wumva umva uburyohe injyana ni nyarwanda afrika smai kumwe na Gabla. Yeah. Host wanya aracyari mfura. Amahoro. Ikiganiro ni 250 lifestyle komeje gukurikira. Turi kungingo utsanganya amatsiko ivuga uburyo cy'umuntu ashobora kwibonamo impano n'uburyo cy'ashobora gukoresha kugira igere kubo ikwiriye kugeraho. Uyu turi kumwe ni producer w'ama video, ni producer w'ama film, mbega ikijyanye n'ishusho. Reka atangira twibwira atubwire uburyo kiyumvishemo iyo mpano n'uburyo kiyaje kwigeraho none akaba ari mu mwuga nge nitwa Mugisha Azad. Mugisha Azad tugusanze kuri teraho uri murakorera ese nubuhe bwoko bw'ishusho uri murafata muri aka kanya 250 lifestyle TV show birumvikana kare ikiganiro aba producer benshi tubazi mu bijyanye no gufata amashusho y'indirimbo gufata amafilme we waje gutekereza gute kwibanda ku kijyanye n'ibiganiro muri rusange icyatumye nibanda ku biganiro no kubera hari abantu bafite impano cyane cyane ko isije y'iki kiganiro izaza yibanda ku ubuzima economic na entertainment turaza tuvuga ku mpano umuntu yifitemo ugiye ahantu henshi nasanze iyo mpano kuba umuntu yayigaragaza abanyarwanda n'abanyarwanda kazi bakaba bayibona kuri TV zabo ari ibintu byiza cyane ni hehe cameraman ni hehe producer azamenyekanira ku gihangano runaka ni hehe azerekanira ya mpano ye ni hehe nzira zabinyuzamo kugira ntihaboneke wa wundi yagaragaje gusa ahubwo nawe abashe kubonekamo igihe yakoze igihangano kizima cyane cyane nk'urugero nk'ibintu by'impano mu banyarwanda n'abanyarwanda kazi ntago birazamurwa ngo bigere kuwo bigenewe usanga nkabo bafite impano bahora bigunze se ndabikora gute ngo bigere kubo bikuriye kugezwaho niki wasaba babandi barera abana igihe ubonye umubyeyi umwarimu umwana wawe afite impano niki wamusaba niyihe nama wabaha mu buryo bwo kugira batazaba igisitaza kuri iyo mpano kuba itageraho yari kwiye kuba yagera nabwira bo ngabo babuza abo bana bato bafite impano cyangwa se abato bose bafite impano bagomba kubareka bakazamura impano yabo akanamufasha muri bimwe yashakaga amugezeho tugushimire cyane producer Azad tugushimire kandi ishya nihirwe ugutera imbere mu mwuga wawe sitaramano rwose urakoze cyane sawa amahoro ikiganiro ni 250 lifestyle kuko mubizi twibanda ku bijyanye n'ubuzima tukibanda ku bijyanye n'ubukungu tukibanda ku iterambere ndetse n'imyidagaduro n'ikoranabuhanga muri rusange kuri inshuro rero tugiriwe ubuntu no guhura n'umunyamakuru umaze kugira izina ritoroshye ababizi neza baramuzi kuri inshuro rero twari tumusanze mu kazi turareba uburyo akora turareba uburyo kimiriye bimeze turareba imvune zibonekamo mu kubona amakuru turareba mbega uburyo cyakoresha bwose mu kunoza umwuga we w'itangazamakuru ukomeze kudukurikirana aha ngaha ni hamwe mu ho yakoreraga ikiganiro turarebuka abaturage baba bashungereye umunyamakuru turareba ibibazo baba bibaza turareba amatsiko baba bafite yo kuzibona mu bijyanye n'itangazamakuru ni muri ubwo buryo tugiye kwinjira tukareba uburyo ki ahantu hose habonekamo impano zitandukanye mbega hari abantu baba bafite impano muri mwebwe nta muntu waba wiyumvamo impano muri mwebwe nta muntu waba wiyumvamo impano muri mwebwe yewe impano wiyumvamo ni iyo
Kiganiro 250 Lifestyle nkuko tureba impano zitandukanye itangazamakuru naryo turibona ko yaba imwe mu mpano turi kumwe n'umunyamakuru umwereka ndi ED ni umunyamakuru kuri Royal TV turebera hamwe imbaraga biba bisaba mu kubona amakuru mu baturage ese bisaba izihe imbaraga kugira ibyo bitekerezo batanga bigere ku bandi hari ubutumwa bamutumaho ku nzego zitandukanye turarebera hamwe uburyo ibyo bintu bikorwamo murakoze yego murakoze namwe tukwakira rero mu kiganiro 250 lifestyle ni kiganiro kigendanye n'ubuzima muri rusange mu Rwanda mbese umwuga witangaza makuru ubona ari umwuga uhagaze ute mu Rwanda ugereranyije n'indi umwuga witangaza makuru n'umwuga wagutse warumbaje ngo umwuga witangaza makuru nkubona gute umwuga witangaza makuru ni ikiciro kiri mu byiciro bitandukanye n'umwuga uri mu byiciro bitandukanye ikiciro cy'ambere hari mu makuru ishami ry'amakuru ishami ry'ibiganiro by'umwihariko ndavuga mu ishami ry'ibiganiro no mu ishami ry'amakuru iyo ubikoze neza mu ishami ry'amakuru kaba umunyamwuga ushobora kugera ku ntera ishimishije kuba umunyamwuga nshatse kuvuga ko ugomba gukora ukurikije amategeko agenga itangaza makuru ntubogame ukamenya amakuru abereye abanyarwanda ukamenya amakuru afite umumaro sosiyete ukamenya amakuru nawe ubwawe ashobora kukuzamura impano yawe kuko ni impano nayo ubwayo bivuze iyo mvuze ubunyamwuga gukora nk'umunyamwuga babivuze gukora mu buryo butarimo kubogama utama amafaranga ngo nkore ibyo wewe wifuza ahubwo ngakora nje ubihwanye n'umwuga mpagarariye iyo wamaze kubogama iyo wamaze gukora umwuga w'itangazamakuru wishingikirije ikindi kintu zindi nyungu ku ruhande atari inyungu rusange ubamaze kuva mu mwuga noneho tujye mu kwidagadura urabiza umwuga w'itangazamakuru ushingiye ku bintu bitatu ku nyingi eshatu hari ukwigisha hari ukumenyesha hari no kwidagadura noneho mu myidagaduro gaduro bituma abanyarwanda bagubwa neza iyo bishimye bagatekereza bashobora kugera ku ntego zitandukanye zabo bwite ikindi kubyitwa imyidagaduro iyo umunyamakuru ashoboye kumenya audience cyangwa kumenya ababwira byabyiza iyo abikoze ku buryo bw'umwuga nabyo bishobora kumuteza imbere bivuze ko umunyamakuru mwiza umunyamakuru uri mu nkingi y'amakuru mu nkingi y'ibiganiro mu nkingi y'imyidagaduro abikoze neza bimugezaho umusaruro ushimishije hari umusaruro w'amafaranga ukomoka ku kigakorera hari umusaruro wo gukora ibiganiro akabigurisha hari umusaruro wo gukorera abaturage bakanezerwa nawe ukumva ko wagize umusanzu ukomeye kubaka igihugu yego tugarutse ku cyo waruvuzeho itangazamakuru rishobora gukorwa nk'impano ese birakwiye ko ubwo bumenyi bw'ibanze abari ngombwa birakwiye ko ese hari uburyo umuntu abagomba kubona ubwo bumenyi bwibanze mu mwuga cyangwa impano n'ubundi nkuko ikenera gukuzwa umunsi ku munsi mbese inzira waba waranyuzemo kunyota wari ufite yitangaza makuru naho ubona umaze kugera none nizihe mbogamizi waba warahuye nazo nizihe challenges waba waragiye ugira ni iyihe ngamba ni iyihe ntwaro wakoresheje kugira ubashe kuba uri aho uri none ndi mu mashuri abanza nari ntaramenya neza icyo nzaba cyo ngeze mashuri yisumbuye ubwo ni Troncome nashoboye kuba umuswa mu mibare n'ibindi bisa nayo ubwo ni shimi n'ibindi bimeze na physique ubwo bituma numva nkunze icyo bitaga itanga lettre indimi n'ubuvanganzo bivuze ko uruhare kubera nashakaga kuza umunyamakuru nari n'umunyamakuru w'ikigo undi banyamakuru abandi batara bagatangaza amakuru mu kigo urumva bihera hasi ni impano yari hasi nashoboye kuzuza za fish cyangwa forms zisaba gukora exit kuzabwa amashuri na section icyo gihe nigaga hose nandika retre no neho n'ikigo nakundaga hari impamvu zanjye bwite cyitwaga groupe scolaire Gahini cyo mu burasirazuba kuko nigiraga mu burasirazuba ubwo nacyo mbari cyo nuzuzaho hose noneho groupe scolaire Gahini hose niho nujuje amanota asohotse asohoka bama icyo kigo bamaye na retre ubwo ni galetre ndayirangiza ubwo mu 2003 ntangira ku munyamakuru mwari mutaravuka benshi bari hano cyangwa abandi ari batoya 2003 ntangirira mu kinyamakuru cyitwa umuseso ndakora mu munyamakuru mwiza njya kwiga ibugande ndiga
muri journalism ariko se nayarangiza ko ninge wirihiraga ndagaruka mu Rwanda mita njya muri radio ubwo ntangira 2008 muri City Radio ndakora ndakora urumva ibintu bitangiye kugenda biza neza mu bigano byitwa ijoro ry'urukundo mu makuru ibyishimo n'intashyo abenshi aho ngaho niho bagiye bamenyera nka Edimano yangi genda ijya ku Karubanda abantu bose bagenda bayimenya ndazamuka n'ibihagije journalism sinayize ngo nyirangize niko kugana nanone mu ishuri rya Mount Kenya University ishami ryo rya journalism ndiga kugeza igihe nagiye muri televiziyo mu 2014 njya muri Remigo TV umva muri Remigo TV ubu ndi muri Royal Televiziyo icyo gihe Remigo yaguzwe na Royal ubwo twese tugurirwamo twitwa Royal bivuze ko impano nayigize cyangwa ubushake bw'itangazamakuru nabugize nyiri muri secondaire nabugize nyiri mutoya mbugira mbitewe nanone nuko nabonaga imibare tutabyumva kimwe n'ibisanayo rero imbogamizi nahuye nazo wenda nago nabyita imbogamizi nizijwe ritoya nyikora kuri City Radio abenshi banyitiranyaga n'umukobwa cyangwa umugore ndi mu kiganiro n'abanyamakuru ndi kumwe na President Kagame na ubwo yarabajije ngo ese abenshi murabizi ese uyu ni umukobwa nako numva ijwi ry'umugore nkaba mbona umugabo icyo gihe nari nicaye imbere ye rwose Kagame Paul President w'igihugu bivuze ko ibyo byaramenyekanishije ariko yabaye imwe mu mbogamizi yatumaga ntera konfizio cyangwa ntera urujijo mu bantu badukurikiranaga ikindi umwuga w'itangazamakuru amafaranga watangaga icyo gihe wabaga yabagatajyanye n'igihe tugezemo ariko ubu ngubu amafaranga atangiye kuzamuka ubwo bivuze ko itangazamakuru niyo base no musingi wa Edimwere kandi w'uyu munsi w'ubuzima ikibashije kumvikana nuko impano hariho haraho umuntu yamuvana hari naho yamugeza ahubwo biterwa n'uburyo ki ya mpano wagiye yaguramo mbese ikijyanye n'impano n'uburyo umuntu abasha kugitwaramo uburyo wakigenga atitaye ku mbogamizi hari aho umuntu ava cyangwa bwa bushobozi nk'uko ikiganiro 250 lifestyle gisanzwe kibanda ku buzima ubukungu n'ikoranabuhanga ndetse n'imyidagaduro muri rusange mbese ikijyanye n'ubukungu hari uburyo gishobora kuzitira cyangwa kikaba imbogamizi mu kuba impano y'umuntu haraho yavikagira higera ushobora gushaka kuba icyuricyo ubushobozi bw'iwanyu nawe bwite bukakubuza kukigeraho yego uyu munsi hari abantu bafite impano zabo ziryamye ziyoroshe kubera babuze ubushobozi bwo kugira ngo zorosoke bivuze ko bifitanye isano rwose none se iyo naza kugira ubushobozi bwo kwiga impano za yanjye ari kuba imfabusa birumvika murakoze cyane Edi ndabashimiye namwe ariko akantu kanyuma tugusezera ikintu cyo gusezera sa mu byukuri iyo ni impano yihariye itandukanye n'itangazamakuru kandi ni karemano kimwe mu bintu Imana yaguhaye by'ingenzi abantu barahangaha bagutegereje kuba wabe entertaining ukabasetsa mu kantu gatoya iyo mpano tuyikuze abatura mwiriwe ubundi impano yo gusetsa nago ndu umukomedie nago nyina comedy niyo mpamvu ubu ngubu ubu nkaro yo TV ramutse mu gitondo kamwa ngo Edi jya muri sport nahita nisezerera sport wende ibindi I can nagerageza ariko gusetsa agusetsa nawe gari ibintu byanjye sibyo musa gusetsa ndabinguyeho nago ndu umukomedie murambabarira nakantu kadasanzwe nashobora kuvuga ariko gusetsa byo iyo navuze abantu barebe nawe ikintu bishije katubihuze rero ni mvugo nyarwanda uvuga ko wambaye kireza atamenya ko kera yakimenye kiba kidahari murakoze cyane murakoze ndabashimiye ikiganiro cyiza Imana ibahe umugisha murakoze cyane abaturage Imana ibahe umugisha amahoro amahoro tugushimire cyane urabanye natwe muri iki kiganiro twabonye uburyo cy'umuntu abona ko yifitemo impano twabonye inzira nyuramo kugira impano ye ibashe kugiraho yava naho yagera twabonye uburyo ki impano yashobora kuyikoresha kugira imuteze imbere wowe munye impano rero wabanye natwe ntukaje witinya tinyuka nicyo gihe cyo gutangira wivemo ibyo bikurimo bikeneye kugezwa kubo byakorewe kandi nucunga neza bizakuviramo umwuga bizakuviramo ubuzima itakuriyo taranto wahawe na nyagasani murakoze explore and explain komeze kubara natwe such a lovely place such a lovely place such a lovely face such a lovely TV show